muri rusange rushanwa nuko gya rikomeye kuruta cy'ubushize bitewe nuko ubu mwaka federasiyo yaraduhoye baza ari beshi baturuta gubwishi niyo bavisha gya rikomeye cyane. Okay, ikintu cyatumye dusigara urabona abanyakenya bari beshi gye rero nisanze ndi mu banyakenya ndi genyine bagenzi banje kwako baragiye muri camp igicumi ikipe y'igihugu gye sinagiyeyo ntago twe tuzanye uburyo bw'imbaraga nizanganaga ni bibyatumye rero mbajya mu genyine abandi barasigara ninza kwisanga rubayemo bagenda banyakuranwa banyirukasa bituma basiga. Okay, icyo nakubwira umwaka ushize ntago bari beshi bara abanyakenya bakeye uko baba amafaranga uko anishya ari meshi uburo baragabanuye baba beshi baye beshi no haza n'abakomeye cyane kuba bwati kandi babashaga n'ibihe byiza niyo mpamvu rero igihe rikomeye cyane kuruta igihe ubushize bite ko nabo ubwabo bari bahanganye baba twe tuboneka imbere ariko tugomba kwiruka kuri gihe ibihe ni byiza kuko kuri ni byiza kuko nifuzaga nibura ko ntaza munsi y'isaha iminota itandatu naje munsi nakoze isaha iminota itanu gero biranshimishije kwirukana hano mu misozi hatari umurambi wakora ibihe nka biriya ni ibintu byiza cyane byishimishije.